Rwakariye se rwagasundiwe. Urakurira ipapayi yurije iyo mishino yawe, kurira ipapayi yurije urwo rurimi rwawe wandaya we. We kamanuke kuri Nyiramborombo wikoreye imboro 8, nugera mu kabande uzinywesha igishina amazi wagiswera cya nyoko we. Yewe nyoko ni umubyeyi, nimba atari umubyeyi ni umubyimba w'imboro ya so gahambirwe. Wese wagahambirwe. Ariko umva nkubwire wandaya we. Gaturike. Ngaho nawe uzi gutukana, uri kumva? Ndikumva ibyo nta mumaro urimo n'ubundi ingegera nkamwe menyereye guhura nazo, si we wenyine nabamamagaye ukambwira. Ingegera ni wowe gaswere nyoko. Wowe se ufite iki? Wowe ufite iki mucecu? Gacecuru ubusa gaturike wa mutubuzi we. Nyine buretse nkubaze, wowe ufite iki? Nawe yaba uyafite uba wayamaye, ubwo nsanze nawe uri kwipfura insika nta kintu.